We, tumubiki. Waiki. Tukoze mu biki. Itonde sinye ntako. Uyoboye cyo cyangwa. Ako naguze uko ndi umugabo wawe. Umusinge nawe. Unge nawe gute? Come on. Sochera mu cyumba. Washikira sochera mu cyumba. Brother. Yes. Tuza nta kibazo. Kiri ikibazo. Sheri. Tiyende. Shino nako bizoroha no kuri. Kuko tuzakora iki? Ya, bigeze no kurwega asanga mu cyumba none. Good morning. Morning. Good morning. Are you okay? Yeah, I'm fine. How do you feel? Nizere ko Masingire neza, neza neza. sha neza gake tunumva se ko hari akazo k'ikintu kimeze nabi. Byo kibyabo. Bo. Aba rero ubunange ngiye mu kazi. Nizere ko biba neza. Naho kumugoroba ntashye. Ya nta kibazo kaze keza. Bye. Sawa. Sowe bimeze gute? Tugende koga. Usanzwe ujyana nanjye muri dushe se? Tugende ufite icyo kibazo. Ntago ujyana nawe muri dushe bana. Ko genda wowe genda ndagusanga genda ubanze woge ngendo ganyuma yawe. Ese sanzwe njyana nawe muri dushe. Naho handi n'ubundi uransanga ndagutegereza. Uvuye gukaraba ryari wowe? Cyo koga. Ndaje none se uvuye gukaraba ryari? Nonaha. Se ko ujanga. Cyo koga. Umuntu ajya kubwira ukumva. Cyo kibazo ufite? So wanyumvishe. Ndakumva icyo ngaho. Ni cyo kibazo ufite? Wansize se ko ntabasha kwishyikira. Musige. Yego. Hanyuma imara gusiga. Ntabwo mbasha kwishyikira. Wisiga ushyikira udashyikira uyihorera. Uza kugusiga araza kuza nare. Come on. Come on means what? Come on why? Se wanyumvishe. Icyo kibazo ufite ni kihe? Twajyanye koga se. Sinzwe njyana yako. Tugende nyine. Reka kumurakora se. Si. Ubundi uhura n'icyo kibazo. Reka cyane cyane cyose. Asoni.
hakundi kamubaza niba naraje kuba ahangaha ni ngombwa ngo umaze kumagasa bose nigende kutansubiza uburyo naje ahangaha urabuzi ni uko ahangaha mu rwego rw'uko ndi umunyeshuri none se gushaka nsubire mu rugo basi ishuri ntariragisha nicyo kizagushimisha. Okay, gagenda ujye koga. Utana ibintu ntibizongere kubaho, ntuzongere kubikora. Wabyumvishe neza? Okay, go. Genda ujye koga nta kibazo. Radabitse. Sani sawa meze neza tu. Gusa nayo nizere ko uriho neza. Anireho neza nta kibazo. Kazi kagenze neza. Kagenze neza nta kibazo. Nubwo bitabyoroshye ariko ibintu n'amahoro nta kibazo. Ariko mu isi niko bimeze tu nago ibintu byose nago byagenda neza bigiye. Cyane rwose. Ari ikintu nashaka ko tuganira rero. Kimwe. Cyakare kuri muri dushe se? Oya ni by'ijoro ryakeye. Ntari bwira nta kibazo. Asa ntaba bahamagara. Ntukayigire ikibazo. Madamu wanjye afite ikibazo ariko ukagira ikibazo. Afite ikibazo kimeze gute? Agira ikintu cyo kubona ibintu bidahari akarota ku manywa agenda. Gusa akenshi uzajya umuha ko aragukunda cyane mukasaringa turebe ko yatoza. Ako ntugire ikibazo n'injo ntacyo nakoze ku mugoroba ntacyo nakoze. Oya humura bikoza ndakwizera humura. Ntakoze nigeze gukora. Ndabizi ko nta kintu wakora. Ndabizi ko utambemukira. Nta kibazo utuje. Nakoze. Umuntu ukajya uhagarika umutima birabyo. Ntabwo nakirwa mbitinda ku kibazo afite ndakiza. Yego. Okay. Amushize dufite. Bari umuntu ari buzana ariko katuma karibu turebe arinde. Karibu injira. Boss narinje. Ni karibu. Komere cyane. Komera cyane. Pasi. Yes. Uyu ni umukozi mushyashya uje kugira ngo ajye yita kuri madamu. Urabizi neza ko arwaye. Okay, nta kibazo ni kare. Yitwa Esther. Okay. Nta kibazo twaye. Ugiye kuzajya umumenya kuko afite ikibazo kitoroshye kandi ntabwo twabura gushaka umuntu uzajya umwitaho. Yego. Ni byiza ko uzanye umuntu uzajya umwitaho nta kibazo. Nta kibazo twaye. Mbese bose n'ubu yazajya aba muri ino nzu. Uyu ni murumuna wanjye. Uyu ni wumva ku mugongo. Ntabwo nari mbizi. Nazaba hari nta kibazo. Nese abo babyeyi ngiye kujya nitaho barebe ko ntababona hano muri salo. Nabahari? Arahari. Kuko mukanyura mubona ikibazo. Kamutegereje. Gusa icyo ugomba gukora ugomba kujya ubimenya buri ntambwe ateye kuko ni wowe ugomba kujya umucungira umutekano. Yego ntabwo yumva se nta nubwo abona n'icyo ameze gute nyine yamenye uburyo nzajya mwitaho biroroheye. Ikindi icyo bisaba ni ukuzajya umuganiriza ukamuganiriza mukavugana neza ukamenya ko nta kindi kibazo ari buze kugira. Hari igihe biba ngombwa ko arota kandi akana bikaba byavamo nk'impanuka se cyangwa ibindi bibazo bikomeye.
urumva nta kibazo. ibyo ntabwo bigoye be bimano wari kumu rero madamu wanjye ngiye kuzajya witaho twazanye umukozi w'iki? uyu ni ugiye kuzajya agufasha hano mu rugo agiye kuzajya akwitaho. Ariko njye nta mukozi nshaka. Wo gukora iki? Nta mukozi nshaka? Wo gukora iki? Birakwiye ko tugomba kuzana umukozi kugira ngo mu gihe tutari ahangaha ajye amenya umutekano wawe. Ni ngombwa rwose, ni ibintu bigaragara. Nta mukozi nshaka muri iyi nzu. Bose mwore ndabizi ko azankunda azamenya. Uyu ni umwana mwiza kandi agira imico myiza, agira ikinyabupfura kandi arubaha. Ndumva ntacyo bitwara. Ntabwo njye nta mukozi nshaka. Meze gute se? Sawa. Aha. Bigenze gute se kandi? Mfite ibanga nshaka kukubitsa. Ibanga bwoko ki? Hari ikintu nshaka kukubwira. Kimeze gute se? Ni mfite plan. Okay, niba ari plan ngwino wicaranga tukiganira. Singukuze wicaranga. Okay. Ihute. Okay. Ngo jya ubona kumbwira. Mfite plan. Plan imeze gute? Kandi ndashaka ubimfashemo. Mbwira nyine nta kibazo. Ndakubwira. Ngo mbwira. Siniyo plan wambwiraga? No. Ngo mbwira. Mfite ikintu nshaka kukubwira gikomeye cyane. Ibanga nshaka kukubitsa ibanga rikomeye cyane. Uzabika ubuzima bwawe bwose. Okay, ngo mbwira. Mama. What? Umva. Ugire ibintu byahangaha. Uranyumva neza? Ibintu byahangaha ujye ubireba urebesha amaso gusa. Ubundi ufite akazi ahangaha? Ufite akazi ahangaha? Wune ninda kuzanya ahangaha? Mama uzarinze gutora ingufu. Uza gutora ujya gukinga hehe? Kwande? Ku gipangu cyane. Umva ndakwiyamye cyane ndakwiyamye. Ntuzongere n'undi munsi uza kureba ibitakureba. Uranyumva neza? Bagira urutwe nk'intuza. Nabumvishe. Bitese ko muri gusakuza bigenze bite? Habaye iki? Byagize ibi. Byagize. Byagize ute? Byo kugira. Iri kugira? Uyu ninde? Uyu ni umukozi n'umukozi wacu. Umukozi? Waje gukora iki? Uyu nabikubwiye inshuro nyinshi, uyu ni uwo kwitaho kandi akagira n'ibyo atunganya bya hano mu rugo. Murabawe da. Ararwaye. Uriya mugore ararwaye. Cyakigize kuriya kuko nkafashe. Abantu inzirakarengane zahozeho. Yakweze neza nta kibazo. Asa neza. Nawe asa neza cyane.
Umuntu wakeke atari. Ariko ujya ubibona ko ngukunda. Ya, ndabona sise ntabwo ubona ko ngukunda. Ntabwo mbibona kuko ushaka iboneshe iki? ni sawa. Meze neza. Ya, umeze neza waje. Kongrate. Sawa. Mfeshi. Fresh. Kagenze gute? Ni sawa. It's good. Ukicara nkakuzanira amazi. Urakoze. Yameze neza tu nta kibazo na ishuri yagenze neza kandi nabonye ingaruka amahoro. Yeah. Ase shana nijoro kubita muri net ibi. Kubera ko nyine bandi kureba muri telefone. Urakoze. Yeah. Noneho rero banzaniye ya mashini yanjye. Okay. Rero kuyinzanire. Ko hayo mbonye hahandi bayijyanye muri cya cyumba. Iri mu cyumba. Okay. Sawa. Meze neza. Ya, meze neza. Finally birabaye, ubu tugiye kujya twabana neza wisanzuye. What? Wow. What? Bati mwiperereza neza Babe. na grand frère. Arakubeshya. Umusore arakubeshya, shiri. Nyumva. We barakubeshya. Ubeshya iki? Ndagukunda nubizi. Uburyo umuntu bagashaka kunyica. Babe. Urankunda ugashaka kunyica. Arakubeshya, ibyo kubwira byose arakubeshya. Okay, niba ndi kumesha fata amazi yawe senye wanjije. Fata yawe senye. Bebe arakubeshya, arakubeshya. Uruka rubucafu. Reka nkubwire rero. Please. Sinari nzi ko ari uko bimeze. Kumbe ibintu byose byabaga warijisha. Narakubwiye. Nawe kubwiye ndubwiye. Warijisha gakandi y'umuzima. Arakubeshya, petit frère wawe arakubeshya, araguteranya. No. Asoni. Nawe nabikubwiye. Nisibi ubu byabaye ntabwo bivuga. Iyo naza kubwira namara kugakubimenya. Nukucyahindutse. Yeah. Umugambi twapanze. Siko umuntu ajya yikurikisha. Gusa nshimira Imana nuko icyo twapanze tukigezeho kandi tukamenya amatwa twabanaga nayo. Yeah. Bavandimwe ntacyo nta kintu kigomba kubatandukanya. Niyo mpamvu nkwemera rero. Uko kujyana ukangura agakaru. Ubundi abavandimwe nuko bakavanye. Nta ugambane bundi. Yeah. Kandi buri wese akabera amaso uwo mu muryango akamufata nkaho ari uwo nyirizina. Cyane. Uko wabikoze. Yeah. Wewe ntari grand frère ntari. Yaba bose babimenya. Bakora isomo rikomeye. Cyane. Ikibazo bose ntabwo babimenya. Babibwa n'ikizi. Urakoze cyane. Ntari nacyo bitwaye. Kandi uje
kuzatura ibyo unkoreye okay nta kibazo mu gihe nzaba nkiriho. kubigukorera ni nkuko nanjye nabyikorera ni kimwe nuko nanjye wabinkorera tutarabavandimwe se ukomeze tutahirize umugozi umwe. ntari ngende Yinjije cyanga sora mucyaka